yabonye bimeze bite ngo ngiye byabaye ku shumi yanjye kumva waririmba urwo yabonye bimeze bite katwirebere filime nagutinda nuko dutangiye filime yacu wenda nakubwiye tujye gusobanura babindekere kuko ndasobanukiwe wenda nasobanutse sibyo abanze ubundi ntibangirira nyarakara nabonye kamfata karangiriranye sha umuntu w'umubyeyi nkanjye wo kungiriranye ute nge mba ndaho gusa nubwo ngiye bambara ubundi mu bantu baba bakora kano kazi nge mba ndaho gusa ndahandi hantu none ugifata abandi bakora kano kazi ubagereranye nge ntabwo ubundi mba marito se muri kunyumva kandi ibintu nsobanura bikunze gucanga binje bisaba umuntu abasobanukiye kugira ngo anyumve Michael J. White Luke Goss Chimomo ko mwazanye dutangire hano dore ngo uwo mwana mukurikire yinjiye mu modoka mwana uyavamo katurore nuko dutangire filime yacu hari abari birukankanye Cody hey Cody mufate mwana Cody bikore uyari kuvuga ngo Cody bikore ufate Kodi uri nyuma uri kubara Kodi nshobe rukanganye nimba ni mwene ngangu nimba ni mbobo echo uva uri sasu kurikira abashinzwe umutekano niba gukurikira bakajyabwira ngo freeze nuva uri uyavayo ugenzi wari imbere bakurikiye ibandi bimeze bite ibandi naryo rirabasubiza nuko dutangiye dutangiranye sasu barakurikira uyari inyuma katori sasu kari sasu ryavuze umugore arasakuza uyafayo uyasigaye inyuma bamusize bamwaniki ko mbi hano hari umugore wapfuye nimba atari umukobwa ngomba mbonye imisatsi simba menye nimba ari umwana nimba ari umugore kuva umupolisi wari uri imbere yarashwe meze gute nshuti iyo wari ukurikiye yitwa Kodi wewe buretse buretse nanjye utandasa wa muginga we tuza kandebe kandebe yarashwe buretse nyine yimbwira ndashe umwana yishe n'umukobwa muginga tugomba kumubona turamubona genze bite ni toro toro hari ikintu nakwiye kuri toro mfite ni umusore wa polisi abandi bavayo ntagira ngo mvamugabo ushaka kuvuga iki genewe turi inshuti genewe twakoranye ibintu by'ubugoryi byinshi I left something for him. Good John, what are you trying to say? Tell me, come on, Cody. Need you to meet him. John will know. John araza kukimenya John always knows John buri munsi abasanu nahisha ikintu umubwire ko ari ikintu umusigi aramenye hagikura ese uyu mugabo ni nde ndagufita ubwire John ngo musabye imbabazi uyu mupolisi yitwaga Kodi upfuye aravuze atubwire uwitwa John ko ari icyo namusigiye ngo ndetse ngo John ngo iteka iyo namusigiye ikintu abaza ari bugisange ntabwo ari ngo bwabwire uyu mugabo wundi bari kumwe bimeze bite yasigaye arira mugenzi we bari kumwe mu kazi arapfuye ararashwe mugenzi we arapfuye mfire ku rugamba ehe ifanke njye numvishe avuga ngo ifanke ifanke simuzi iyo njyana y'amafanke hano rurashwe abapolisi bahageze nyuma nuko dutangiye filime yacu back is the hard way ni uburyo bukomeye cyangwa se inzira igoye nanone wumva nsobanura ibigoye kuri njye biba byoroshye cyane ntabwo binsaba kwivuna tugarutse ahitwa Queens ni muri New York ni muri Amerika ejo bundi cyagiye filime mbaza ngo ese ngo ko filime zidasohoka niho nari indi bahita Queens ni muri New York tugaruka kabari bita House of Pine Jazz bongeye barahafungura ni grand reopening bongeye barahafungura ni akabari turi mu ibara kabari turimo wa mugabo dutangiye barasa ifoto ye imanitsemo kumbe hano uri kwikina n'abamwita Michael J. White ni irwanyisha uyu mugabo turamuzi no ari gukina eh barumani uwo mukina ari hehe names evil in the Ukraine
turi gukina na hano mukino yitwa Evo ari muri ari muri Ukraine. Sasa hano rukuno ino mikino ya chess umuntu ashora kuba yayifata akagenda we agakina n'undi akamenya uko byagenze akamuzana n'undi agakomereza uko byari bimeze. Sasa uyu mugabo ari kwikinana ariko bahanganye nubwo atari hano yitwa Evo ari muri Ukraine kuburyo uyu mugabo ashora kumushyira n'agakomereza cyangwa se nakaba yanabibona kuba ari gukina. Six move maze kumutsinda move sheshatu. Make that four. Oya reka tuzigirenye na kutuzigirenye. Menye ari kubeshya arakina. Usanga umugabo ari gukina yashishikaye kumba ari gukina na mugenzi udahari. Mugenzi yasaga komerezaho. Close mouth don't get fed, right? Wa mugenga umuntu ufunzwe cyangwa se umuntu ufunze ntago uje ugaburirwa. Nge filme yanjye iri gutangira iminota byibura nk'12:20. Mfata udupoze twinshi kugira ngo musobanukirwe. Sasa uyu mugabo yakomeje kureba urwana rw'urusereveri uri muri aka kabari. Rwakomeje kumwitegereza rucecetse ari kurubwira ati warwana we umuntu ufunze cyangwa se umuntu ucecetse ntago bawugaburira. Mbega niko kumubwira ati vuga. Cyo ushaka kuvuga. What's on your mind, Nef? Nef mwishwa wanjye niki kikuri mu mutwe mbwira. Back door like I asked you to have. Rwana urwishwa rwe. Cyo nashakaga. Grew up hearing all these stories about you. Nagiye nkumva inkuru nyinshi. Watch you playing chess with someone. And it doesn't seem to match up with the depth. None nkubonye uri gukina chess none urabona ntameze nk'abantu bakagombye kuba bakina. Golf and chess playing negro you see before. Cyangwa wenda sasa urwanda rumubwiye ati wa mugabo nagiye nkumva wo kenshi. Uri umugabo kandi ufite icyo bapfana uyu numwishika we. Ati nagiye nkumva wo kenshi. Ati ariko nkubonye uri gukina chess turabona bidakwiye ko nakina chess na ntari na yama ni gakina golf. I mean. Cyo cyo kuvuga. Afghanistan? Special ops barambwiye ngo muri Afghanistan wari umusirikare uri special ops hajya kuri zo operasiyo zihambaye cyane. Crazy black rambo for bajyaga bavuga ngo uri crazy black rambo mbavuga mbega ngo uri rambo umwirabura w'umusazi rambo b'ikigali n'umwe ubundi muramwumva ati bajyaga bambwira ngo uri rambo umwirabura w'umusazi ngurenze undi rambo b'ikigali muri kumwumva. All the street fighter stories. Bagiye bambwira inkuru zo kumuhanda ukuntu wajya kurwana kera. Sasa urwana uyu mugabo arubereye onkere ni tonto warwo. Ariko urwana menye rwa rumaze igihe rutabona uyu mugabo. Rumubonye ari gukina atuje yambaye neza. Ruri kuvuga ati wa mugabo kubambwiye ngo uzuri umusirikare muri Afghanistan. Ukubita imihanda yose ukubita barara. Ngo bakwitaga na Rambo. Bite ko mbona bitagusa. Look. Reba. People tend to exaggerate things because they have a need to believe in myths. Ati abantu ubundi bakunze kugira akamere yabo cyangwa se abantu bakunze kwigira kwirema mu muco wo gukabya ibintu bitewe n'uko bashaka kwizera ibintu bitabaho. Byabindi usanga umuntu yizera ibintu bitabaho ngo hariyo ngo inkoko ziguruka ngo inkoko y'inkuba nyine abantu bakizera ibintu bitabaho. Ati abantu bakunze gukabya buriya barankabiriza ngo ndirambo. I am no Superman. I'm not Superman. Of a fighter. Nta nubwo ndi ndirwanya ibintu byo kurwana simbikunda. Now he's the real badass. Ahubwo uyu nguyu tonto wawe kandi niwe windwanye. Wibuka umugabo dutangiranye barasa. Umugabo dutangiranye barasa witwa Cody. Niwe aravuga ati ahubwo uyu Cody niwe windwanye hatari. Niwe urenze. If we're good next week. And since icyumweru gitana agaruka tuzasubira n'uguzabona karenzi. As to hear all of Uncle Cody's tall tales first hand. Uncle Cody niwe uzakubwira ibyo byose razabigusobanura. Cody uyu mugabo ari kuvuga na gasi ko Cody bamwishe. Cody nazana niwe uzabigusobanurira. Now you need to dump the trash like I asked you to so I can get you back home because I do not want to hear my sister's mouth. Ati rero gentume niyo myanda uhita ukinga umuryango utahe sinshaka kumva mushiki wanjye nsakuriza ngo umwana we namutindije mu kabari ari gukora. Uyu mugabo niwe nyiri kabari ururwana n'urwana rwa mushiki we nirwo rwari kumuhata ibibazo. Sasa ari kurubwira urangize akazi vuba rutahe mushiki we ataza kumusakuriza. Umwana ajya kumena ibintu shirahora abandi binjiye bagonga wa mwana uyabona bamugongeye umwishywa. Ni ikibazo umwana wa mushiki wawe abarara barinjira bamwigongesha birababaza uzi kukubita. A beloved Carmine is now a fucking mooly hipster joint. Akabari kacu ka Comrade abarara bamaze kugahindura mwana dore ukuntu bakagize. Sasa uyu mugabo wibuke twabonye kano kabari badutangira filime ni opening bongeye baragafungura nyine bigifuze ko uyu mwirabura yakaguze nake yongeye aragafungura kari karafunze. Sasa aka kabari kaoze abano barara bakazi bano binjiye umva amagambo. Hell no, not on my fucking watch. Who wants this joint? Ninde nyiri kano kabari? Oya aramwiyereka ntabwo ari ngombwa uvuga umuhanga wo kuvuga ntabwo abumbura umunwa. I'm a businessman. Tumenye business. After 20k about what you paid. Ati aka kabara amafaranga yose wakaguze ndongeraho 20k cyangwa se 2020 nkungure gukubita inyungu kano kabaru kavemo umva amagambo. Got set up in Bushwick or somewhere the fuck else.
ati ndakongura ibihumbi 20 by'idolari ku mafaranga waguze kano kabari usoke muri aka kabari wajya gushinga kabari mu bihuru wajya gushinga ahanda ari hose nakeneye no kumenya abagabo binjiye bafite agasuzuguro ibaze gusanga umuntu waguze kabari ari kubwira ati ndakongura ibihumbi 20 uhita usoka muri kano kabari ugende wajya gushinga kabari mu bihuru wajya hehe uyu mugabo urumva bayiyizeye umuntu winjiye ukubwira gutyo well capish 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 ubundi ni slang ikoreshwa muri America no kuvuga ngo uri kunyumva mwana capish cyangwa se ninga understood uranyumva nyine ubwo murabizi gerega nago nzi cyongereza gusa nsina slang zaho z'imihanda zaye n'ise kunize neza shaho nanabaye no capish no capish ntago nkumvishishe ubwo harabuzasanga bagusobanuye filime ntibamenye ibyo bintu cyo bisobanuye uyu no arabwira ati rero ibyo muri kuvuga no capish ntago nabumvishije pe cyo nicyongereza cy'imihanda yaho ntago ari buri muntu ubukize You gentlemen have a good night. We're closed. Abwo mugira ijoro ryiza twafunze akabari. You know who this is? Ariko izo ari we. Buretse buretse. Uyu mundekere. Uwo bari kumenyera, twumvisha umwishyo wabubwira kubambwiye ngo urirambo umwirabura ngo ukubita, uwo bari kumenyera ratuje yiguriye akabari ke, ari kwirukana abagabo ati mwanzo kiye mu kabari ko twafunze na. Uya bivamo. What's your name, wise guy? Witwa nde munyabwenge? Pain. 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 Baramuseka. Baramuseka. How fucking appropriate. Bakumenyera. Mbega, bano bajingi bava musetse uyu mbiye kata vuga neza ngo mbega ukuntu izina riri ry'umuntu cyangwa se ngo mbega ukuntu bihura. Mbega ni kwakunda umuntu ashobora kuza kugira ati nje nitwa Karoro kayi tuseka bya tatisha izina ni ry'umuntu ko kuri Karoro. Nyine mbega umuciye amazi izina rye ati mbega ukuntu bijyanye. Mbega izina ni ry'umuntu biramusetse. Listen pain. Umva pain. I don't think you fully understand. Sinzi ni muri kunyumva. Is what you call sentimental value to my community. Atwenda nje byo ndiye kukubwira ni byerekeranye n'aya maranga mutima ya community mbanuyemo cyangwa se babantu banje mbanuyemo. Nibyo ndi kukubwira ibyo maranga mutima yanjye. Great man have drank, bled and died here. Iki ikintu cyo gutuma kano kabari nshaka kugagura ngakene abarara rero buriya. Uyu mugabo nje niji. Niji yatari. Ati mpamvu kano kabari ngakene nshaka kugagura. Ni bya bintu by'amaranga mutima biba bikurimo nyine by'amasantima kuko kano kabari amaniga yanjye n'abantu banjye bagasindiyemo. Bakameneramo amaraso, bakarwaniramo, basinze. Abo kabari urumva gafite mu rwibutso rw'inshi nyine wabakeneye kugura kabari azaje bati shanda kibuka kano kabari yaniga yacu bayikubitira micupa ya ji yanjye. Urumva impamvu ashaka kugura kano kabari nkuko mbikubwiye wumve ko nta jambo narimwe mba nungiyeho nyine tu. Mba ndi kugufasha gusobanukirwa. Ntabwo ndi babana. You take the deal. Niyo mpamvu ugomba kumvikana nanjye. Table. Beat your ass with it. Uyarareba? Uretse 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 uretse! Checkmate. Checkmate. That's it. Shan, that's it. No, ne. You know. What is it? Arafungo mochino. Arasuzugura. Vamangam. Feel yonder. Ndi kumva none ibyerekeranye none ahubwo nibyo by'amaranga mutima impamvu ugiye kugura aka kabari kubera ibintu by'amaranga mutima aho ngaho ntangiye kukumva you see urabona the pain of a son whose father was nearly murdered in a bar he wasn't even allowed inside of ati ibase umuntu witwa pain yarafite papa we habuze gato ngapfire mu kabari nkaka akabari uwo pain atari yemerewe kwinjiramo nuko ngo uyu musore nawe impamvu yaguze kano kabari papa we ngo hari igihe higeze kubura gatongo bamwicire muri aka kabari kandi umwana we atemerewe kwinjira muri aka kabari bitewe ubwo n'imyaka and for that man's son to grow up and one day own that very bar none ibaze nanjye umwana wo mugabo habuze gatongo bicire muri aka kabari narakuze akabari ubukabaya kanjye urumva ko kabari wakagurisha uti bivuze ngo uyu musore nawe yaguze kano kabari bitewe n'amaranga mutima bivuga ati akabari bari bagiye kwiciramo papasha ntibagirwe nta gotwe yakaguze kubera iyo mpamvu bivuze ngo nta gashaka kugurisha niyo yonyine iyo mpamvu itumye yumva uyu musore uko no uyu musore kumwira ati akabari amaniga yanjye yasindiyemo amaji yanjye yakubitwiye yakubitiwemo bimeze bite you see urabona first cyambere you should have taken no for an answer wagombaga kuba uri wa muntu uhakanirwa akahita abyemera uri kumva icyambere uyu mugabo nawe afite ubwibone abinjiye nk'uko binjiranye ubwibone uri kubasubiza nawe afite ubwibone ati icyambere nababwira cyase nabagirayo inama ntibabwire ngo hoya mwagombaga kubyemera nk'igisubizo mu gacaho Second, you already fucked up by shoving my nephew when you first came in here. I was gonna let that slide because he needs to toughen up a little bit. Umugabo, icyakabiri, mwana bababariye kindi nanone, umuvurira mwishiko wanje, mbega n'umwana wa mushiki wanje. Mwinjira mwamusunitse, ako ngako ndakababarira, aratuma
atuma gasalayine nyine arakareka gacaho bitewe nuko na wakeneye kuba yakomera nyine akaba umuntu wiji wumvisha amagambo ati mwishiko wanje mwamusunitse ndabihorera kubera ko nyine na wakeneye kuba umuntu muzima nyine akabiniga nyine nibaje bamusunika ngapfushe akabiji ntapfushe. And third, I heard that Mooli comment. Not cool. Uburyo mwajemo nagarisa. And your little jailhouse shuffle and them fucked up clothes you're wearing? You've been locked up for a while. Na none nguri kishu kuntu wambaye n'uburyo meze mu bisa nkaho maze iminsi waruri muri gereza, sibyo? Waruri muri gereza. Well, let me hip you to a few changes. Kumbe uko nibyo. Since you've been gone. Nubundi kuko mugiye kugenda rero, reka ngira kandi kantu mbabwira, umugabo ndetse. Now come on by themselves when you put your hands underneath them. Urabona tuno tuntu ku matama tuno ukoza makaboko tuyagira yukoje makaboko dushora kuza ubishaka tuno two kwitama twutwobo twudufosete. We've had a black and an orange president. Uba twigeze kugira hano muri America president w'umwirabura mu president wa orange. Orange nimba ubwo umuntu so orange nimba basagute president. Ain't compromise no more. Uyarasika. Yeah. You clearly have no fucking idea of who you're talking. Sasumva umukozi umuyobozi ari hano boss wa kirakigoryi bakita cyaka boss cyo bugatatu gi turunire ati ka boss yahise abwira umugabo ati menya umuntu uri kubwira utazu wari we. Sasi umwira buramenya umuntu uko ari kubwira utazu wari uyu mugabo uryo injerize. And clearly you do not understand the degree of a fuck that I don't give. Ahubwo we kigaragara naguze dogere cyangwa se uburemere bw'uburyo ibyo uri kuwo muntu ndi kubwira uburyo ntitaye kumenya uwo ari we. Sasa kabosa arambwiye ati uwo muntu uri kubwira naguze uwo ari we. Umwirabura nawe atahubwo nawe ntabwo uri kumva igipimo cy'uburyo umuntu ndi kubwira ntitaye kuba namenya uwo ari we. Katrine, nuko bimeze. So kindi I'll tell you what I'm gonna do. Reka ubwire icyo ngiye gukora. Break your jaw for. Ngiye kukuvuna, ngiye kumena hano intama nyine jaw. Agiye kumena urwasaya. Aha jaw. Ngiye kumena urwagashya. Uyu mwirabura yiyemera mu nshere. Wa mugabo undi imbere. Ngiye kubanza nkumene urwagashya. Pee and then toss your ass out the window because I've been thinking about changing that window out. No, nini ndanyiza gukubita umujyari ngucisha muri rikira kirahure kidirishye usoke hanze kuko n'umundi kira kirahure narindi gupanga kugindura nabonaga kimeze nabi. Kabosa arahaguruka. I'm gonna sleep Pauly string being over here last so he can tell you what happened to you. No, no, we're kabosa kukuru mpagasi wa bosi wawe wende gukubita ikofe ya nyuma igusinziriza umaze kubona ibyo nakoreye bosi wawe kugira ngo uzabimwibutse bukeye bwa uko nagari buze kubabiza. That's after the cops throw you back in prison. Abapolisi ubwo bari buze kuza bahita bakujyana bagusubize muri gereza. Parole violation on account of that. Bite na parole violation. Mbega uyu mugabo ni kwa kundi polisi iba yakurekuye muri gereza bakubwira ati ariko nanone ni iby'agateganyo ugenda witware neza ugize irindi kosa ukora n'uwo twagufunga bikabije. Ati bitewe n'uko warenze ku mategeko. Dore n'imbundo ufite wagendanye. But hey. We. You were smart for coming strapped. Ariko nanone wari umunyabwenge kuba waje witwaje imbunda. Uyu mugabo afite amagambo shaw. Ati wa mugabo we wari ufite ubwenge kuba waje witwaje imbunda. Ni akantu k'ubwenge wari wakoze. Umusere. To make one mistake. Ariko wakoze ikosa rimwe. Yeah. Yeah. What's that? Iriya kosa nakoze. Wari Fabrice Mahoko. You let me get to go. Watumye ngusatira. Uramwumva mwira buri hano ati wari ufite ubwenge kuba wazanye imbunda ariko wakoze ikosa ryo gutuma ngusatira. Buri muntu ufite imbunda iyo umwegereye imbunda wayimukubitana kuko ntiyabasha kuyikora yo ngakuraza ariko ukiri kure yakurangiza. Umwirabura ati wakoze neza kuzana imbunda ariko kuba watumye ngusatira. Wakoze ikosa umeze nk'umwiyahuzi kujya kura imbunda umusorora mukoma kunyuma aramukoma. Barman kure imbunda iki buretse kik kabiranye abagabo uko dutangiye kura imbunda fata madanuza fi hamikino buretse fata bosa arasinga funira hasi kura icupa kabosi uyabona imbunda nta uriya mugabo arifashije ahubwo reka nice ngo hagasicya kandebe filime yafashwemo na Rocky. Buretse kabosi wo mugatsata barakubita unishyuza nabi wa muginga nyana yemwe amvunye itama rwasaya harya ndo rwasaya wa mugeri yamubwiye mucisha muri cyakira uri
yavuze ngo arashaka no kugihindura. Uyu mugabo ibyo avuze arabikora. Umwishiko warareba umwana mushike bege ngo agasiwe. Mugabo arakubita. Vayo. Michael J. White nyuma zirenya kuri yagarutse twa pain. Agaruka kuri kino cyakibwenga aragikubita nyuma kugira kizabwire boss ibyabaye buryo bamunyuje mu idirishya. Ramubona ariko. She says you weren't much of a fighter. None se ko ambwiye ngo ntagurindwanye. Wumve rwarwana. Rwarwana yari yarubwiye ati ngiye ibintu byo kurwana ngari ibintu byanjye. Ngiye nago ndindwanye rwose ibintu byo kurwana ntuzanabimbaze nago mbizi ndagira ngo umve amagambo. Umva magambo hakuriro rwarwana n'urwishiko rwe. I'm not. Ntago ndibyo. The violent exchange of physical blows. Ndagira ngo umve amagambo. Atubundi kurwana ni kwa kundi nyina abantu babiri babahanganye bagafatanamo umwe atera undi nunda muteye. Mbega amamesuje at fighting is the violent exchange of physical blows. Ati kurwana kwa kundi abantu babiri nyina babahanganye umwe atera nunda atera. Nibyo bita ngo n'ukurwana. It's technically not a fight if I'm the only one giving the blows. Ubu ngubu rero ntago twabyita ngo ndarwanye kuko ni njenge nyine wari uri kohereza bo ntago boherezaga. Mu yandi magambo uyu mugabo icyo ashaka kubwira umwana ati njyewe ntago ndwanye. Nta rugo njya ndwana kuko ngenda kubita ntago njya ndwana. Mbega gukubita no kurwana biratandukanye. Mbega nkuko umubyeyi yahana umwana bitandukanye n'uko umubyeyi yahangana n'undi mubyeyi barwana. Umugabo ati wa mwana rwose ntago ngiye njya ndwana. Kurwana ni igihe abantu babiri umwe batera undi nunda mutera. Ngiye hano rero ubwo ari njye wari uri gukubita gusa ntago twabyita kurwana narindi guhana. Get a broom. Fata umweyo. The cops will be here soon. Zano mweyo abapolisi bagiye kugera no vuba. Uyu mugabo ari yemera shaho. I'm going to tell my mom what happened. Nunyigishije kurwana sinazabwira mama wanjye byabereye hano. Uncle Cody is going to get you right. Uncle Cody agiye kuzana gufata. Pain. Uyu yazanye umweyo yakubure koko. Uyu ari telefone yakiri itari nziza. When? Ryari. I'll be there as soon as I can. Ndaje magere vuba byihutirwa. Hari telefone yakiri. Telefone itamushimishije yamuciye intege. Uncle Cody ntabwo ari buze kugira hano. Cody bamurashe twe twirebera. Dore Cody ifoto imanitse muri aka kabari n'umuvandimwe we. Bamurashe dutangira filime. Uyu inkuru mbimenyera mugezeho ngo Uncle Cody ntabwo ibyo bigenze neza. Bidatinze hari indege yafashwe ihaguruka ahantu hamwerekeza ahandi nuko dutangiye filime yacu. Noneho ntabwo tugaruke Bucharest ni muri Romania. Ni mu Burayi bw'Uburasirazuba. Romania iri mu Burayi bw'Uburasirazuba ejo bundi burya. Oya ejo bundi bundi. Niho narindi wa mugabo yasaza muri Romania. Katorori. Mugabo yasaza Romania. Katorori. Nindwanye abatuje. Mugabo ariyemera shaho. We ntago ngajya rwana. Bwo kurwana ni igihe abantu baba bari kugurana ibipfunsi cyangwa imigeri. We arakubita gusa kandi ubwire gukubita gusa ntago byita byitwa kurwana. Kumba ari kugenda ari umugabo uri kumureba. Uyu mugabo uri kumureba twamubonye atangirana n'uwo bise Uncle Cody kudubwo yaraswaga bari kumwe. Uyu mugabo yaje hakunino uko dutangiye filime yacu. Uyu ari kumureba aje Romania. Yeah. Mr. Briggs is waiting for you upstairs. Yakwa Briggs aragutegereje hejuru. Yinjiye bamwakira baramuzino. Yakwa Briggs aragutegereje hejuru. Briggs ninde? Make sure everything's locked up downstairs. Nizere ko ibintu byose byo hasi bifungiranye. Arnold? Never expected Arnold. You in Europe again, John. Yeah. John amakuru. John ni uyunguyu. Come on, I'll show you in. Karibu shangwe n'amwereke mindani. Umwakini Briggs mwibuke muri Expendables. Jina Mindan. I've updated a few things since you were here last. Ntabwo ari ibintu byinshi twahinduye hano ubwo waheruka. Bahinduye bike. Mbega ntabwo aheruka kera. Komeza mbibi. Things are Barry Cody. You need anything. We're here. Uzavano ryari nzavano maze gushyingura Cody. Arrangements for Thursday. Ati ndashaka ko dushyingura Cody ku wa kane. Now would you after all these years? Se gukingana. Not bringing him home? He would have wanted to be laid to rest here. None se nagujya gushyingura umuvandimwe wawe nanone wanyu mu rugo muri Amerika wiya.
ashingurwa ina. Things changed, John. You mean you're telling John? Yeah. The John Payne. You run the whole unit, huh? Well, unit just know you. Unit. Nagari unit to go. Run all the old units, John. I'm gonna unit to such an injustice, you boy. Climate's changed since you retired. You mean you're telling to go far from Kazo? No. Hell, even the Brits trying to disavow us. Ah, tiwa wanya Amerika wanya Israel. That's na wongi na zwa jere jeshi kuba tu kikura ho. Ariku bjaish kura njira tu njedushinga unit ya chuture yobora niza. I don't want to relive the past either. Let's just take care. Sicha ugaru haisi. You good? Mizi niza. 100. Ijana kujana. Good. So. No ne. Can you tell me what happened? Wa mkiri bjaish kumufanya mimi wanya. To start. Dahe irahe. Yatangiye kumuganirira ukuntu umuvandimwe Cody yapfuye yandi twatangira filime ubwo Uncle Cody yarakurikije igisambo nuko byagenze uyu batangiye kumuganira ukuntu igiye umuvandimwe yapfuye nimba ari igisambo nimba ari umugizi wa nabi ntabwo tuzi cyari cyari ko umuntu bari kwirukangana kanini turavuga ngo buriya si yibye Uncle Cody yaje ari kureba wa mugore bari bamaze kurasa bahita bamuca muri humye baramurasa nuko yarashwe. His partner almost cracked and he's seen some shit. Cody? Umwunganizi wa Cody bari kumwe yabashe kubibona byose. There, buddy. Hang in there. No. Yeah, Mason Bellows. Yeah, yitwa Mason. Based in Africa. A good soldier. N'umusirikare mwiza Mason. Cannon, but damn good sniper. Yeah, ni na sniper mwiza umwunganizi. Twamubonye ari na hano. Yitwa Mason. Stop it, John. Birekero John. Come on, man. Gira mwana. Mason and Cody, part of a task force created to infiltrate a new drug syndicate that's getting roots here in Eastern Europe. Ndagira ngo mva magambo. Ati Mason ndetse n'ubuvandimwe bwawe Cody bari bamaze gukurikirana bari bari kukirwa cyo gukurikirana abagizi bane bacuruzaga ibiyobyabwenge bihambaye cyane. Bari barashinze urugaga rw'abacuruzi ibiyobyabwenge hano mu burasirazuba bw'Uburayi. But I don't think they're even set up yet. That's why I signed ADS guys to it so I can supervise them. Nema mtu kwa tukwa Cody. And? No Mason kujira ngo tumashikuwa tukwa bikurikirana. You run a bar. Woye woye akabari. Bigume gurucho ena aguribu givange muri kano kazikachu. Harabandi wasuri na chize kuri chino chilego baguma kubikurikirana. Dori Cody ahuba mwishize. Muri moruge. Yashi kure umuvandi mwewe. Vandi mwewe ya apfuye. Uncle Cody. Mikuma mngitaga. Gabo ya raba baye. Kuyishuke nabanya biyobjabgenji. Ngo bakoreni na haba ashi nzuru gaga. Rucuruzi byabwenge mu burasirazuba bw'Uburayi katuruni kwereka bwarishe aracyari muri Romania Bucharest zakuno muri iryo joro nabo yarahabaye baramuzi no yo masayi joro ni John Payne nuko dutangiye filime yacu narakubwiye mbazanira filime zisi mufunira ibiti mu matwi komeza mbibereka mufunira ibiti mu matwi oya nako ngashi kugera urata murabyemera ko filime zanjye ziba zihumura bumva na odeli yayo nyaje akunino naho umuvandimwe we yabaga muri Romania niho yaje akareba ifoto bakiri kumwe ari babiri kera mwe yari umuhanzi afite tara yo kuzaririmba ariko kubera giti nyinshi yatswe aza kubirika do arabyibuka bakiri bato bari bafite tara yo kuzaba basani biruga baririmba imihanda babatse giti nyinshi babona batabivamo barabireka byose ari kubyibuka we n'umuvandimwe bakiri bato. Mugabo yakinnye filime akina n'indirimbo kikwereka karenze yakinnye no mu ndirimbo ya Buster Rhymes na Maria Carey ya zamani shawo ntabana bayizi biyiminze reka turori garaciwe kera yavuze tumuvana umwanya ngo gushingurwa inaha ndetse kuwa kane baje kumushingura inaha nambaraga afite zo kubungana imiramba y'ijyana ngo bajye gushingura muri Amerika gashingure n'ubundi se shaho ko yapfuye nagera muri Amerika atari buzuke cyatari bwa Imana izababarira ibyaha by'ingaje mu ijuru mbashingura aho babonye asike rukoreka maje gushingura ari muwitwa Mason Mason wa mutubwiyeho yari umwunganizi uriye wapfuye
Yetse rero batubwiye ngo numuhanga cyane yozo no musirikare ni na sniper mwiza cyane. Nabo bashe gushingurira. Mwunganizi yaje kumushingura Mason. Nakundi musaza nakundi. Ndi mugore waje. Uje gushingura buriya aho uyu muntu yapfuye ishumizo zose ziraza za ninja hari n'igihe nazo ziba zicaye ziri kurira za ninja ininja ziri mu moko kigere asigaye hari ninja hari ni ninja ziburira mu minyotsi hari izitera feye z'inyenyeri nyine ninja zirahari na jamari mikoroje ni ninja asa hano hari ninja yaje kukiriyo babona nyine buriya ininja ininja irongera iburira mu myotsi sasa yarebye ninja iciyeho siriya ninja dore n'indi ninja menye wapfuye kanopi waka ininja uyakurikira ninja bonye irenga na Briggs arahari ni wa muyobozi wari uyoboye umuvandimwe w'uyu nguyu wapfuye ari we Uncle Cady uyu yari umuyobozi wabo yapfuye twese tuzapfa wana nabirinze ahubwo ikibazo ni upfanye iki imirimo myiza cyangwa imirimo mibi twe dupfana imirimo myiza my condolences condolences mwana bibesco because speedy I worked by tafig Cody was a great guy Cody yari umusore mwiza twakoranaga ni Cody task force twakoranaga muri task force darling which please wait for sheri waba ugiye kunegereza modoka amaji tugasigara tuganira yirukana sheri we nyine nk'abantu b'abapapa basigare baganira look reba I know your background everyone here knows your background either they abantu bose hano barakuzi bazi ahise hawe there is more to Cody's death than what it looks like and it has to do with the murder of his confidential informant ati hari andi makuru menshi yishe nyuma y'urupfu rw'umuvandimwe wawe bitewe na none n'uwajyaga muha amakuru wareka tugapanga inama njye nawe ejo na Mason tugahuruka mu uyu makuru y'icyatumye umuvandimwe wanjye apfa Mason yari umwunganizi umuvandimwe we uyavayo ubanza yitegereza modoka yose avuye hano kurikirane batangiye kumbwira ko umuvandimwe we hari amakuru n'uwamuhaga amakuru ngo wamuhaga amakuru urupfu rwe biri mu byateye urupfu rwa none rw'uyu Mason aparika nano reka nkubwire ngo wihangane ku bw'igihombo wagize You going back to New York? Ugiye gusubira New York? Nah, man, I think I'm gonna hang around for a little. Ndakeka ngiye kumara gahindi hano. Kurikira. Was there when they took him? Nari maruka bamutwaraga cyase bamwicaga. They. Bande abo ngabo? A lot of devils in this town. Muri uyu mugi harimo baseki ibi. You know where they are. Abo ngabo vuga ngo bamwishe cyangwa bamutwaye urabazi? Yeah. Yego ndabaza bamwishe. Mungani zorangije ite yatse ni modoka cyo. Abamwishe ndabazi. Ni kwa mwemereye. Urumva umuntu akubwiye atabisha umuvandimwe arabazi ntabwo ahita uvana ubugeni Do you feel it? Ese uri kubyiyumvamo? On the wind Uri kubyumva mu muyaga? In the air Mu mwuka uri kubyumva? The gates are opening Amarembo ari gufungurwa Devils rising Sekibi ari kuzamuka Nta magambo tubwiye tugaruke hakunino nahantu muri sare wait for me by the door ntegerereza ari ku muryango baby ga baby zone zo the heat still on us you better keep an eye out and call me for any problem right okay mukomeze mucunga ikibazo cyari cyose mumenyeshe ndi mugabo tutazi gatorori afeni umukobwa ni babiri bavuye banyuze kuri backstage bari bari n'ahantu hari igisare kibera ni sare mbera byombi ubundi usibye inana ahandi hantu hajya apfa kuba sare mbera byombi kubera gukubitwa tudafite amasare usanga aba sare mbera byombi ko bagenda Mason yabarebaga
Jason umwungarizo yapfuye azobara abagabo bavuye katururi Jina Mindan muri ya sare mbera byombi usanga sare bera mama kwe gitifa yisezeranyirizamo muri weekend abasani bagakubitiramo bakaririmbiramo nyine ni sare mbera byombi Yeah. Yinjira muri ya sare mbera byombi. Narumiwe. Jira mindani. Kumbe security nawe yinjiyemo. Abona ari kuri stage. Ushinzwe umutekano aramubona. Katururi. Uri kuri stage atambuka. Ni Mason. Mwungarizi wo barashe. Ako kandi. Shana matara. Sasu. Sasu ono bakubona barasa. Hame chini bafiti Hey Sari mbera bjombi mbera michi Sas Hey Arasamatar Gabriano Kuna muka ndormeza gai chuma Uyafaya lumurizi Chabu kufamu maaga kaguru Yana kumejikandi Achisheni Nisigarana riri mburu guwabu onyi Katururi Sura chano na muhanga o Uri mukazi uruka chane Sas Sasu Sasu kubagabo Yeah Ni Mason Mwunganizo yapfuye ntagaryamye Yeah Yeah Fuck Bafuzi funky ngenzi njyana yi funky ntarindi jambo rya F nzi na rimwe Sura kuri telefone Aitama gari gitaraganye iryo shuru Amagara fig I got two problems I need to get rid of Man if tibazo hano nyene ko muhanagura I was sailing big Shit Nende ukurikirana umwana fig Put me there I want my way Ndi mu nzira nza Gotta get to the freezer get rid of these two problems We gotta meet in the morning Oya iwiza ahubwo tuzegura mu gitondo And bring the tape Kandi uze kuzana kaseti Vigi ngafite kaseta tuze kuzana kaseta ibuko yivigi n'uyu Mason bagomba kuza guhura mu gitondo What are you doing? Na wa musore pain urakora ibiki? An exciting round of word games with my sister and her husband. Mushiki wanje n'umugabo we baje kudusura none yibereye kuri telefone. Don't forget you have to drop them off at Nibagirwe ko mu gitondo ubuse kubajyana ku kibuga cy'indege. 8 a.m. Saa 10 na ko saa 2. Don't worry. I'll do it. Sawa ngiye ndabyikura ndabatwara basi n'imbuta batwara ku kibuga cy'indege. One of her marathon showers. Mukobwa wabo ari koga reka njye kumubwira ve muri douche nonze n'umugabo n'umugore w'umugabo nene ni maneko ndetse ngo mu gisonda afitanye inama ni wa wundi ugeze kubwira umusore wacu namubwira ati uvandimwe yapfuye nanone haraho bihuye ni wajyaga muha makuru n'abashinzwe umutekano ari giye bafite snitch cyangwa informant ko amwita kose wa muntu baha makuru ndi mu nzira ndaje wana asubiza amakazi iki ya muri douche mvira umuziki nashaka kuvamo Sure. Okay, what do you want to do? No, no, shall call it. Vite, vite. Uyu ba musuye. Oh. You don't seem yourself lately. Maze iminsi mbona sa nkatari we hari ikibazo ufite. You know I. Urabizi. Never like talking about job in too much detail. Urabizi sinye mfa kuvuga akazi kanje nkora muri detail ngo nkwinjire muri detail. Trying to enjoy the rest of the night. Basi reka ibyo tubireke ugerageze wishimishe rino joro no herirengereje. Gabashinzwe umutekano bakiro hara bakomanze. Yo. Soka ukomanze naga mubona. Usoninye. Okay. Street lights are on for some reasons. I go call the city. Arabizi menye amatara yo kumuhanda yazimye reka njye guhamagara menye impamvu amatara yazimye uyavayo barongiye barakomanga mugore aza gukingura cyo kingura isasu ku mutwe nta mikino bimeze biti gikingura isasu hey isasu bago bije bambaye mask you know it isasu ku mugabo katururi Sasu mu rugo uyu mugabo nawe ushinzwe umutekano bazamuka hejuru isasu Hey baramumena
bamushyize uyu ari hano muri douche ni umwana wa babandi bari basuye hano byumva urusaku hasi bari kurira boxi mugabo nta mikino ufite ngo uri umugore cyangwa uri umubyeyi ki wapi mama uyu mukobwa afite umuteto mam ari kumva abantu barira basakuza ngo mam taba gst we ni ikibazo kudakurira je mama n'induriyo ari kumva abantu barira amasasa avuga n'induriyo uyu muteto ntabwo ari uwa gst umenye neza ko ejo nta wundi muntu uriyo sha katururi kubwa kure yisuyime ngo kumana ubuse ni ibiki hehe rupitira nifite umuteto do mama papa mfite umuteto nyumvira umuteto iki ni ikibazo kumva abantu bari gusakuza bari kurira mama dadi rupita gusa hari uwinjiye ufite isura nk'iya kabosi wo mu gatsata kabosi isura ye dore ni uko kabosi rupita barayitwara bagiye ku bantu barabica iryo joro umuryango wa viga iryo joro barawishe wose barabishe n'abashyitsi tugarure kuri mason mason yari abantu yarashe ese abazana hano muri moruge kugira sibanganye ibimenyetso nyine mani meze biteye ma moruge yacu umaze kuyuza sasi iyo ofisi yabo ifite na moruge iyo umuntu apfuye baraza bakamushyiramo ibibazo bitangiye gukomera kurusha uko twabikekaga yego ibintu byabaye ari ijoro ntugire umuntu ubibwira cyane cyane peyini ntugire icyo umubwira uyu nafande yabuze umuvandimwe we yanyuze mu bihagije ntugire ikintu umubwira cy'ibibazo bikomeje kuba ni peyini wawundi avuye muri amerika sike mu gitondo uze muri ofisi yanjye iri joro ntugire ahantu na hamwe ujya mbega ugiye ducece kuryama ngo nafande mu gitondo ngo ubone muri ofisi ijoro ntugire umuntu n'umwe muhura ntugire icyo uvuga ucece kugenda uryame benshi bapfuye aranamwiyamye ati ntugire icyo ubwira peyini ko ibibazo biri kuba nibwo akibura umuvandimwe we yabibona nabi ibibazo bikomeje kuba kureba telefone uyu mubujije kuvugana na peyini yahise ahamagara hari abantu baba batumva yahise ahamagara peyini ahubwo bakimubuza afande ngo nuhamagare peyini yahise avugisha peyini uyu ni peyini dukeneye kuvugana ryari hehe when and where ryari hehe yahise amurangira aho bahura abantu mu masaha y'ijoro rero nta handi mwahurira sushon bahise bapanga guhurira hehe mu ibara mu madive bahise bapanga guhurira mu kabari ko mu madive mu gatsata kwa damuji hey what's up peaches bite bebizo hey smiley bite smiley hello hello take a whiskey neat ma whiskey neat I know you're a tourist menyura umukerarugendo yego what gave it away uri muri amerika ubimenye ute me I'm monica njyewe nitwa monica from slovakia nuka slovakia state I wanted to be a doctor nifuza kwiga nka muganga ariko byaje kurangira mbaye mu mansuzi yabaye mu mansuzi yaraje aje kwiga ngo abwe avuye slovakia nta mwese amaso yanyu asonje muyerekeze kuri stage murebe abamansuzi kuva mu gihugu cya uganda abantu bose bari kwamamaza ko bafite amansuzi bongera ngo kuva mu gihugu cya uganda abamansuzi kuva mu gihugu cya uganda kuva mu gihugu cya uganda na titi brown arakurikira umukobwa umwe mu bamansuzi yabonye umusore bite bite bebizo nazo kumva uyu musore menya arasindiye nta cyane ku buryo aziranye n'abamansuzi b'abamunsi umumansuzi yaramubonye wemenye warananyambuye arababara ahita ava sitiji aha turiya mukobwa umwitondere nawe rero ntabwo yaje hano kumansura ahubwo yaje yifuza nawe kwiga akazaba umwavoka ibyo nabyo narabyumvishe kumbe yanzu y'ako kabari hari uhari mason yahageze sinakubwiye ngo ujye kuryama nahise mpamagara peyini ngo duhure nakubwiye ngo ufunge umunwa ujye kuryama yahamagaye fandi mason uyu ni mason tuvugana Isn't it? Niwewo? Yes. Yego. Good. Byiza. Where are you meeting him? Mugiye guhurira he?
bugiye gura Fandesa amazi agiye gurira n'uyu musore. Is that where you're at? What? You can better next know where you are? Baby. Ntabwo ashaka kunywa umuntu mwahoze mukundana utari kumbwira wari ugiye kujya. It's not good for you. Ntabwo byari byiza kuri wowe nari ngiye kujya. You are a flower. Urakarabyo sibyo? Uru rurabo kwa musore wacu disi ni umwehese afite n'irari. Well, I guess you're right. I kind of like it here. Kuko n'ubundi abantu ni kujya muri New York ntagariye zano niho ngiye nkumva. Your fairy tale, I miss it. Nkumbuye ya migani yawe. It's your fault. See, Hana. We get too close. Nawe urabona turegeranye Sushon. Ni G. Umukobwa sinzi ibyo yamwongoreye. Sinzi ibyo yamwongoreye. Oh yeah. Cyane rwose, nonese nkubeshye. Sinzi ibyo yamwongoreye umusore nawe ati cyane rwose. Nimba mwenga ajye kumugurira akantu. Where is he? Ari he? Dore nguri imbere. Barabizi waje gushaka na babaruman. Pain, pain kumbe yarayibese n'umukobwa. Pain. Wait a minute, John. You didn't come here to see. Bizu ngo ntago waje kureba nje. Of course I did. Naje nje kureba wowe. No way, no fucking way. Didn't come to see me. Ntago waje kureba nje waje mu kazi uje gura n'uyu musore. Babe. Nyine baby ndanakwiyamye ndanakwiyamye aho twari tugiye ndisubiye nimba yaramujyanye mbega ngo uramfata ku nda mani ikibazo ni kimwe nticyakira wagira ngo ntumpemukisha iyo utindamo hakanona akazi kose ni akazi katwikorera akazi rupita se ko ziza nyuma rupita ni akazi kazi baza kwicara abikorera akazi rupita ziza nyuma uzi iki ku muvandimwe wanjye. Well, let's start there. Reka dutangire ku by'umunsi. Don't fight. Come on. Abona wa mukobwa bari kuganira. Harabatangiye kumunyuza wa mukobwa kandi ngo yahoze bakundana nawe. Always is, isn't it? Ni gutyo iteka bihora. Wa mukobwa bakoze bakundana, umwe bari bajyanye, yabonye abagabo bari kumugura bamucanaho. Bishyura babonse bamucanaho. Give me a minute. Urabizi bo mpaye umuntu umwe nze bari abantu mbanze mbaganirize menye impamvu batwara umukobwa ku ngufu bamusunika. Babaze nimba umukobwa rwaye tumutegere aho kugenda mukobwa turabamuguse twapeshe rupita twapeshe uyavayo ni indwanyi we mumve we mukobwa ibyo ari kubwira muri kubyumva mureke wenyine we tuzurundu wakoraho funa umugenga box rimwe yukura mugenzi waguye igihumure vayo wapi mbatse nshabiranye kagabo aravuna fata ugutwara karaga hasi asigara n'ugutwi mu ntoki agukuyeho wapfuye kumbe yari afite agatwi gato abantu bafite amatwi manini babumva neza ibintu byose ntago amatwi ajya apfa kuvaho uyu yarabibona nawe ajya gutabara yabonye ugiye ajya gutabara we rimwe none umusirikare rimwe gusa mureke abintwara ariko byibura mwana yereka umukobwa akazi kurwana mpudufaranga bari bakwishyura uriya mukobwa aratubara kari twinshisha ko yari abahinze kananjye dukenyerera undi ni G uyu murara bari kubwa Mason we ni G utereka dukenyerereho tu urayi cyuma cyuma rimwe mugabo yaravuze ngo ntajye arwana kuko byitwa kurwana iyo nawe wakubiswe wahanganye n'umuntu ariko warakubita gusa ntajye arwana we no means no motherfucker now get your shit oya ifuga oya mwabaginga hari ibitutsa tukana ntabasha gusubiramo oya ifuga oya mada ntuza cho shini mani manguzi you okay bize neza yego bari babiri go home clean up jya mu rugo wisukure ejo nzaza nkurebe yego sorry yuba abantu bose umu ex we ni umumansuzi kumansura ni akazi ntago ari uburaya bimeze neza hari umuntu washaka kuntiza ugutwi kwe mva kwiyemera urugabo uriyemera shaka ibintu byose bigenze neza nuko hari umugenga washaka kuntiza ugutwi kwe nyine ubwo na mugenzi we akahita yumva uko byagenze n'abaze byinshi bose ni abasirikare ntago ari ngombwa bavuge byinshi wewe mbonye wenyine muntu nakwizera inaha nanjye niwe nakwizera gusa Brother and I are working the Toro case. Jen Mufani mwa twa turi gukora ku kirego cyitwa Toro. It's me and the Besco. Gali, yeah. I met him at the funeral. He wanted to talk to me about something. For good reason. Look, Bally uncovered a tape of a hooker getting killed by a scumbag Joe Big. He's a K-9
capo in the Toro Syndicate. He's a dark, sadistic fuck. Sasa uyu yatangiye kumubwira ati sasa ukuntu byari bimeze uwitwa Vig Vig no ndi twabonye barasana n'umuryango we nawe yarashinzwe umutekano ati Vig yari yavumbuye kasete igaragaza umugabo ari kwica indaya n'uwagurishaga indaya ariwe pimp babandi bagurisha indaya ari kubica ati ndagira numva amagambo ati uwo mwishe bafite sendika y'abacuruzi y'ibyobyabwenge yari ari kumwica amwambitse amapingu Harika sete igaragaza ibyo byose. Does it take to your brother Cody does not take it well. Goes after Vic. Tumakwereke. Ubwo yakurikiraga ikihebe, muvandimwe akimara kubona ngo ibyo iri kuri iyo kasete, ukuntu uyu mugabo yishe umuntu, amwica nabi, muvandimwe Uncle Cody yakurikiye icyo kigabo cyari cyishe umuntu. Ikigabo cyishe umuntu yaragikurikiye. Dore ngo iki cyishe umuntu. Ni kimwe twatangiranye filime cyica abantu nacyo cyamwishe. Gakimara kubona video y'ukuntu cyishe umuntu, wacuruzanye indaya niwe wamuhaga amakuru y'ibigibera ku muhanda. Byaramubabaje kurikira icyo kigabo kiramurasa. Iyo makuru bari kudaye cyamwisha. Wamo. So where can I find this Joe Vig? None uwo Joe Vig namukura he? Behind me. Inyuma yanjye. Wamugizwa nabi. Wamugizwa nabi wishe umuvandimwe Edwin ngo arinjira mu kabari. Uyaramubona. Wishe umuvandimwe Joe Vig yinjira mu hano. Now you see that slimy fat fuck he's talking about? Urabona ufite tatu munsi y'ugutwi? Urabona tatu nyine? That's Frankie Fine. Bamwita Frankie. He's also got a dance studio. Niwe nyiri hano, niwe nyiri bamansuzi ba hano. Comes in every Monday, Thursday nights. Check on the new town that Fine brings in. You say they're using the dancers as drug mules. Ati, uyu mugabo uvuga ko azaku no muri kano kabari, aje kureba Frankie nyiri bano babyinnye n'aka kabari kose, aje kureba bamansuzi bashasha, bano bamansuzi bashasha ngo bakoresha nga drug mules, babandi nyine banyuzamo ibyo byabwenge ugasanga umuntu yatwe ibyo byabwenge yabimize, cyase babimududiyemo, cyase afite ukunda ari ubyambutse, ati hano bakobwa benshi, bano bagabo baza kurukirita bakobwa ari buze kujyana nyine bagiye babakoresha bazengurutse ibyo byabwenge. Dancers sing as all of them looking for a way out. New fresh fucking face they can use. Ati bano bamansuzi benshi barabifuza iteka gushaka inzira bakora hano, niyo mpamvu nabo bano banyirakabiri bashaka abamansuzi bashya. Mailed the evidence by Nanash Pulaski. Problem is I think your brother hid the evidence. Uwitwaga Nanash Pulaski niwe wahaga amakuru umuvandimwe we nk'umuntu wari ushinzwe umutekano akamuha amakuru yibera ku muhanda. Niwe wari uzi byinshi. Ingwe yagize atya. Come see me. Kurayo pistoli. Here in the cabaret club. Murakaza neza muri club yacu. Aturi. We have a meeting with Briggs in the morning, Valley and I. We're gonna show him the tape here. Fatim Bondari Rere Mufanwe Wawi. I hope you have better luck finding what he left than I did. Atumufanwe yambwiye ngo hari ibintu yasize ngo niwe wabasha kubibona we ntabwo yabasha kubibona. You watch your back, okay? Mwana wirinde ntabwo byoroshye hano. Wirinde. Katururi. Baramubwiye yirinde. Fata imbunda yari y'umuvandimwe umuvandimwe yasize avuze ati hari ibyo we wabona ngiye nabasha kubona we kumuvandimwe ajya gupfa yaravuze ati John umubwire ko ari cyo namusigiye dutangira filime gusa hano wari uri kubacunga cyane ari umugabo ari kureba nuyu niwe wishe umuvandimwe we kwereka muri iryo joro Mason amaze gutanga ibyo atanga avayo ku kamodoka ke yitahire afande wavayo Briggs. What part of going silent tonight did you not? Urakora cyane. Nirije jambo nakubwengirije urugendo ucece kuryame utigeze usobanukirwa. I'm just blowing off some steam. Yeah, I guess that was it, sir. Yeah, that was it. And frankly, I'm starting to feel I'm the only motherfucker trying to solve this case. Maze kubona ko ari njye mugenga wenyine ukeneye kuba nakemura iki kibazo. And then something bigger than Cody's death. Bigger than either one of you. Ikibazo cy'urupfu rwa Cody cyamaze kurenga Cody kinarenga nawe ubwawe. Ingwe yakirano telefone irasona. Uyu ni Branch umamagaye. Blanche, I told you this case is a nightmare. Nakubwiye ngo ikirego ndiho ni indoto mbi. Don't you think I'd rather be at home? Ndaje mu rugo wanjye. Don't fucking test me, Mason. Mason, winsuzuma wingerageza. Genda nitahiye. Uyacaho umugore waramuhamagaye. Same fucking team, Briggs. Briggs, reka ngende turi ikipe mwana, dukorera hamwe w'indenganyo. We're on the same fucking team. Jenera turi chipe mwana. Yeah. Yeah. Akira hi modoka yake inyuma ye. Modoka ivayo. Modoka arayibona.
basi musatiri parikano cyo fuyemo cyakura imona cyo kubone box brace kick kiri kigabo hasi hey yeah sorry sanga bari bamuteza gacwa kuri no harabamurebaga kumbere rya rundi mugabo hahagaze byari asi box box punch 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 kumenyo numuhate numurava kugira ngo utabare ubuzima bwawe kigabara cica nabari bamwatatse kureba umugabo yabonaga hari yaramubura umugabo yabonaga hari imbere aramubuze ese bite kuvuga ngo nimba uri gukubita no gushyira umuhate numurava kugira ngo rero kutabare ubuzima bwawe iyo gose ko abandi barabikora ubuzima bumeze shiranyuma vimo do cap iramugonga iramugonga musore ndore ngo baramugonga Masoni yeah imodoka icaye musigaho yeah gara cye barakwereka yari muri yanzu y'umuvandimwe yabagamo wa muvandimwe yapfuye yaje mu bitabo by'umuvandimwe wabandi bantu babatunze bitabo ina gitabo tunze ntuje usoma icyo usoma ni icupa na rupita ntago ahantu uje uhisha uje wahindura kumbana umuvandimwe yari yishye ibintu arahazi yo kumvandimwe najya gupfata yavuze ati mukuru wanje aho mbika ibintu arahazi cyase John azompisha sanze flash yako nino shyira mu mashini yitonze nino kurikire kumbe ibyo yasigiye n'umuvandimwe wapfuye Uncle Cody hariho video cya kigoryi cya Jovig nacyatse ko tuni inshuti mwana watugambani ufite amafaranga yacu turashaka amafaranga yacu tangira kumukura amenyo iyi ni ya video wa mugabo ngo yabonye Uncle Cody bituma atihangana ajya kureba ikiguri cyari cyishe umuntu yakibonye mukabona icya Jovig cyari kiri gukura umuntu amenyo ikigo cyitwa Jovig ngo gikorana n'umuyobozi wacyo witwa Toro Toro ni indi kuri ryinyo uyarumirwa abagabo n'abagome With all those teeth missing, you look like a fucking jack-o'-lantern. N'amenyo yose yamaze gushiramo, none ubu ngubu uri gusa nk'Imana y'abamotari, bitewe n'amenyo ukuntu yashizemo. Consider this your first warning. Ibi ngubu bifate nk'aho ari gasupu yawe ya mbere. Someone else might be on that chair that has to pay the fake. Ati, undi muntu uzongera kwicara muri iyi ntebe azaba ari fake. Ni Toro. Ari kumwe na Joe. Hari undi waje arasa umuntu. Wamurashinwe boss w'iki kigori cya Jovig. Jovig yitwa Toro. Yarashumura ariko video ntago yamufashe. Tegereza iki kigori yasubiza inyuma rero urashe umuntu yitwa nde? Boss wabangaba ngo yitwa Toro. Ni urashe umuntu. Ari kumwe n'uyu. Yasubije inyuma rihutisha. You're real disappointed in Ash. Katuruli. Now your brother said he had evidence proving that Toro was behind the whole fucking thing. Ati umuvandimwe yaremaze kubona ibimenyetso bigaragaza ko Toro ari uri inyuma y'ibi bintu byose ari we ubuhibereye iyo biri kuba ariko Toro nta shusho ye bazi nta sura ye bazi yarasuminga neza areba imbunda ya Toro uwo mugabo bita Toro areba imbunda y'ikuntu isa nta sura ya Toro iriho abona Toro imbunda y'ukuntu imeze ariko Toro ntago mubonye isura Toro ninde ngo ni uri inyuma y'ibi byose abona na telefone yasizwe n'umuvandimwe we kushyira gutya telefone irasaba password asoma kuri yanditse House of Pain presents kumubona njyewe shyiramo iyo password birakunda shyiramo sinzi ubu kubona kwizera nifite yasizwe n'umuvandimwe we I've got the 5 million that Ash Pelosky took from Toro. All of it, for negotiating when the time is right. Before he died, he gave me a key to lockbox stashed in Mogoshueya Palace, an old castle on the outskirts of town. In this situation, the only person that I trust is going to be my brother.
ndagira ngo umve amagambo umuvandi wese yifashe. Yasifashe amagambo avuga ati umuntu wajyaga umama amakuru bita Paul Akash yansigiye miliyoni eshanu z'idolari amana urufunguzo zane izo miliyoni ziri ambwira ko ari iza batoro. Ati batoro bari kumumagana ngo duhure tunegosiye izo miliyoni zabo nzibahe nanjye mabwira icyo nshaka, ariko muri karukanya nta muntu umwe nakwizera, umuntu wenyine nakwizera ni umuvandi umwe wanjye John. Niyo video yasize yifashe bize ngo umuvandi umwe yapfuye hari miliyoni eshanu afite abitse za biriya bigabo biriya birara bya toro iriya sendika yabo. 5 mil miliyoni eshanu kereka muri ijoro wa mumansuzi Sky ndetse na mukobwa barumani Monica bari mu nzira bagenda Jovi garabitambika what's up niki guy tonight at the club back table uriya mugabo uri mu kabari umwirabura yicaye inyuma ninde. He was just a customer. Yari umukiriya usanzwe. Sorry. Wiki? Just a customer. Yari umukiriya usanzwe umukurira iryinyo box. Ubwo nta mikino ubonye igipfunzi kiba kimwivuyemo kuri Lupita. Lupita nyo. Wayambwiye. Think I'm fucking stupid. Ucheka ndi kigoryi. Fucking stupid to you. Kuri wowe nsanga ikigoryi nsubiza. He's my ex. He came to. Uriya mugabo ni umu ex wanjye, umu ex payadi twose dukundana. Just a customer, huh? Yari umukiriya we, simumbwiye ngo yari umukiriya gusa. I believe you owe the house some money that was taking off some patrons. Wewe turabizera amafaranga menshi wagiye unafata nk'inguzanyo yari muri kabarakabarukoramo. Nakabo. Talk to me. I don't know anything about it. No. Jenachi, nunzi ni ukuri. I don't mean bitch.